Hello guys, muri iyi video rero ngiye kukwereka ni gute wafata ahantu wari uri ukahahindura, ugashyiraho ahandi hantu dukoresheje application yacu ya InShot. Icyo bita gukora remove background cyangwa se remove BG. Ugahindura ikintu cyari kikuri inyuma yawe. Ushobora kuba wenda inyuma yawe hari ibigori, ukaba wahafata ugahindura, ugashyiraho amazu y'ama etaje, cyangwa se wakoreye mu nzu idafite irangi ryiza, ukaba washyiraho, ukaba wahindura, ukishyira mu nzu ifite irangi rya danger. Kanda subscribe nimba aribwo bwa mbere ugeze hano, ufungure iyo nzogera kugira ngo video yose nzajya nkora izajye ihita ikugeraho nta handi hantu nyuze. Nta njye mugiye kubana nitwa Rino Radire. Ubundi turebe ibi bintu bikorwa gute. So guys, mbere y'uko rero tubikora, reka mbanze mbereka muri gallery. Ubundi mbanze mbereke muri gallery, ubundi ibi bintu birakunda. So nk'uko mubibona rero, iyi videos nko murabibona nayo ahangaha muri kubona ni ahantu inyuma yanjye hari ibiti byinshi cyane, mo murabibona. Ariko reka mbereke n'iyi ngiyi murebe. Ubundi kambereke uko nari nayikamiye bya nyabyo. Murabona uko nayikamiye bya nyabyo ni gutya. Ni gutya. Muze mu ishuri vuba. Muze mu ishuri vuba. Ni gutya rwose. Murabona aya ngaya ndi ku rugi, kandi hariya hirya nyiberetse ni ahantu inyuma yanjye hari ibiti, kandi murabona ni urugi. So guys rero, reka turebe ubundi ibi bintu bikorwa gute. Aha turaza tujye kuri InShot yacu. Turaza tujye kuri InShot yacu. Tuyemezeho, dukanda ahanditse videos. Ako video. Tuhemeze, dukanda ahanditse new. Tuhite tuza mu mavidewo yacu, turebe video dushaka guhindura ubundi ni iyihe. Reka wenda dufate uru rugero kuri uyu mujama. Uyu mujama uyu nguyu murimo muramubona. Rwanda. Wigeze wumva igihugu bita u Rwanda? Reka dufate urugero kuri uyu mujama. Ubwo rero kugira tumuhindurire ahantu hari, turaza duscrollinge tujyana iburyo muri tuno tunuze twacu, turebe akanditseho content. Content, dore ngaka murimo murakabona. Tukemezeho, dukomeze ahanditse content. Content, dore ngaha murimo murahabona. Tutegereze kabare paka kagere ku 100. Mo murabibona ko kari kubara. Izi turategereza paka kageze ku 100. Uyu muniga se mwaba mumuzira? Umuzi aze kunyandikira muri comment ambwira ati uyu muniga ndamuzi tu. Tutegereze kagere ku 100. Nabibona kageze kuri. Dutegereze kagera ku 100. Okay, kageze ku 100 rero, tuhite Rwanda. dusiba. Wigeze wumva igihugu bita u Rwanda? Yes, I know Rwanda. Yego, u Rwanda ndaruzi. Bano bagabo ni ibyamamare, umwe ni Jamie Foxx aravuga. Urabona rero ibyari bimuri inyuma byose tubikuyeho, tugiye kumushyiraho ikintu dushaka. Turahita tuza ahanditse remove background, duscrollinge tujyana gutya dushaka handitse remove na handitse background, dore ngaha, tuhemeze. Ugomba rero kuba wateguye ifoto uri bumushyire inyuma, yaba ari iy'ama etaje, uhita uza ukande kuri aka kantu, dore aka kameze nka gallery cyangwa se file, wemezeho, uhita ugenda ushaka ifoto uri buze kuba wamushyiraho. So guys, reka tumushyire nko kuri iki cyapa. Aha, nk'uko muri kubibona, ariko muri kubona ifoto ye ntabwo iringaniyemo neza, tugomba kuyifata. U Rwanda ndaruzi. Bano bagabo ni ibyamamare, umwe ni Jamie Foxx. Tukayiringanizaho nk'uko muri kubibona, tukajya dukanda ahangaha kuri ka kavi, maze ubundi tukemeza. Murabibona rero, umuniga wacu ahise ajya ahantu heza nk'uko muri Aravuga ati: "U Rwanda ndaruzi." Umubajije ni Tom Cruise. Muri kubibona Rwanda. rwose. Wigeze wumva igihugu bita u Rwanda? Yes, I know Rwanda. Yego, u Rwanda ndaruzi. Bano bagabo ni ibya Nk'uko rero muri kubibona. Rwanda. Wigeze wumva igihugu bita u Rwanda? Yes, I know Rwanda. Yego, u Rwanda. Ubwo igikurikiraho ni ugukuraho cya ki background cya InShot ngiki. Ubwo turakoraho hari handitse InShot, dukora handitse fully remove, fully remove. Fully remove. Dutegerezeho gatoya, maze ubundi tuhite tuyisavinga. Ubu video yacu yarangiye rwose, tuhite tuyisavinga hariya hejuru kuri export, tuyiexportinge. Dutegereze barebe paka igere ku 100. Nimo murabibona ko kari kugenda kazenguruka, kuzuye tayari. Ubu video yacu yageze muri gallery. Reka tugende turebe ubundi muri gallery iba yagezeyo. Murimo murayibona, dore ngiyi. Rwanda. Wigeze wumva igihugu bita u Rwanda? Yes, I know Rwanda. Yego, u Rwanda ndaruzi. Bano bagabo ni ibyamamare, umwe ni Jamie Foxx, aravuga ati: "U Rwanda ndaruzi." Umubajije ni Tom Cruise, aravuga ati: "Igihugu cyitwa u Rwanda wigeze ucyumvaho?" Kanda subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze ahangaha aho njye wumvaga nitwa Rino Radi. Ufungure n'iyo nzogera kugira ngo video yose nzajya nkora izajya ihita ikugeraho. Ciao ciao.